Uyu munsi tugiye kwiga amagambo yerekeye famiye, family related words. Tugiye kuba twiga inyunguramagambo. Ndibwira yuko amagambo yo muri famiye tuba dukeneye kuba twayamenya, tumenya babyara bacu, abo tuvukana, uko tubita, ndetse n'abo dufite icyo dupfana, uko tubita mu Cyongereza. Niyo mpamvu tugiye gufata uyu mwanya tureba amagambo agiye atandukanye ushobora kuba wakenera kubakoresha mu buzima busanzwe. Famiye ibitwegereye cyane ku buryo kumenya aya magambo ari ingenzi cyane. That's what you are going to be doing. Ibyo nibyo tugiye kuba dukora, tugiye kuba twiga izi nyunguramagambo. Alright, now let's start. Reka tukwibutse yuko ukeneye ko tukwigisha Icyongereza, turagukurikirana kuri Zoom bikagenda neza. Wafata nimero yacu mu gihe waba ukeneye kuba wakwiga, tukagukurikirana ku murongo kugeza igihe uvuga Icyongereza nta kibazo. Alright, now let's start with the first word. Reka turebe ijambo rya mbere. Ijambo rya mbere ni a relative. A relative bivuga uwo mufitanye isano. A relative. Noneho isano mu Cyongereza turyita a relation. Relation. Okay, anabyo twita noneho umubano tukawita relationship. Relationship bivuga umubano. Next word is a baby, bivuga umwana. A baby, I think you know this, okay? A baby bivuga umwana. Next word is adopted. Adopted ni nk'umuntu winjijwe muri famiye, ntabwo yari asanzwe ari muri iyo famiye, noneho mukamufata mukamugira wa famiye no ku buryo bwemewe n'amategeko, uwo tuvuga ko ari adopted. Next word is auntie. Auntie ni nyoko wanyu cyangwa se mama wanyu, niyo twita auntie. Okay? Next word here is boyfriend. Boyfriend we nuwo mukundana. Iyo ari umuhungu, wenda uri umukobwa ufite umuhungu mukundana, uwo tumwita boyfriend. That is boyfriend. Noneho iyo uri umuhungu uwo mukundana tumwita girlfriend. Okay? Twabonye ko baby ari umwana mutoya, noneho umwana muri rusange mutoya ufite n'imyaka 4, 5, 6 tumwita child. Uwo tumwita child, umwana, child. Nayo ni umwana ariko baby aba akiri muto cyane, child ho aba yigiye haruguru gatoya. Iyo akiri uruhinja cyane tumwita infant. Ubwo turwita uruhinja, infant. Noneho abana ari benshi tuvuze ngo child ni umwana, ari benshi birahinduka byitwa children. Next word, tugenda tugera mu magambo yigiye imbere ho gatoya. Umubyara wawe yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa tumwita cousin. Umubyara wawe yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa tumwita cousin. Okay? Next. Noneho iyo ufite umwana w'umukobwa tumwita daughter. Umwana wawe wabyaye w'umukobwa ni daughter. Cyangwa se akaba ari umwana w'umuntu runaka, twavuga ngo daughter of Sam, tuba tuvuze ngo ni umukobwa wa Sam, umwana w'umukobwa. Umukobwa wa Sam ni daughter of Sam. Iyo ari umwana w'umuhungu tumwita son. Twavuga ngo son of Sam, tuba tuvuze ngo umuhungu wa Sam, son of Sam. Next word is brother. Brother ni musaza wawe, uwo muvukana w'umuhungu, uwo tumwita brother. Iyo ari
umuhungu mukuru tumwita big brother, okay? Cyangwa se musaza wawe mukuru tumwita big brother, yaba ari musaza wawe cyangwa se atanari musaza wawe, ni ukuvuga ngo ari mukuru wawe, tumwita big brother, okay? Iyo ari mutoya tumwita young brother, musaza wawe mutoya cyangwa se murumuna wawe, young brother. Next, ijambo dukurikijeho ni sister, nuwo muvukana, mushiki wawe tumwita sister. Noneho mushiki wawe mukuru cyangwa se mukuru wawe mu gihe waba uri umukobwa tumwita big sister. Iyo ari mutoya kuri wowe, waba uri umuhungu waba uri umukobwa, tumwita young sister. Good. Next one, ijambo dukurikijeho ni bride ni umugeni tumwita bride. Iyo ari umusore ariwo twita ngo ni umukwe, we tumwita bridegroom, wowe ni umukwe. Next word, iyo wabyaye umwana muri batisimu, uwo mwana tumwita godchild, uwo ni umwana wabyaye muri batisimu. Iyo ari umwana w'umukobwa tumwita goddaughter. Kimwe mu bintu byagufasha kuvuga icyongereza ndetse bitakugoye ni ukumenya interuro zitandukanye zikoreshwa mu buzima busanzwe. Iki gitabo kirimo interuro 5,000 zisobanuye mu Kinyarwanda, hakabamo n'ibibazo ndetse n'ibisubizo by'ibyo bibazo, ku buryo mu gihe umuntu akubajije ikibazo ushobora kuba wasubiza nta kibazo, cyangwa se mu gihe ukeneye kuba wabaza ushobora kuba wabaza icyo ushaka kubaza. Ikindi harimo interuro ku ngingo zigiye zitandukanye, ku buryo kugira iki gitabo byagufasha mu cyongereza cyawe cyo kuvuga. Niba mu gihe uri kuvuga amagambo akubana makeya, this is a book for you. Iki ni igitabo cyagufasha. Iki gitabo kigambiriye kuzamura inyunguramagambo zawe z'icyongereza. Harimo amagambo asobanuye English and Kinyarwanda dictionary, inkoranyamagambo y'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. Rero niba ushaka kuzamura urwego rwawe rw'inyunguramagambo, this is a book that you need. More than 200 pages, pages zirenga 200 z'amagambo y'icyongereza asobanuye mu Kinyarwanda. This book can help you to improve your vocabulary. Iki gitabo cyagufasha kongera inyunguramagambo zawe. Igihe cyose turi gusobanura ibikorwa, dukenera gukoresha inshinga, okay? Iki gitabo kirimo regular verbs, inshinga zikurikiza amategeko, irregular verbs, inshinga zidakurikiza amategeko. Kuri buri nshinga tukaguha urugero, okay? Ku buryo uramenya inshinga ukaba ushobora no kuba wayikoresha. Ikindi nanone harimo ibihe 12, ibihe 12 by'icyongereza bisobanuye, ku buryo mu gihe umaze gusoma iki gitabo uba ushobora kuba wakoresha inshinga nta kibazo. Inshinga nicyo gice cy'ingenzi mu nteruro, kuko aba ari nk'umutima w'interuro. Rero mu gihe ugiye gusobanura ibikorwa ukora, ibikorwa uzakora, ibikorwa uri gukora, icyo gihe uzakenera iki gitabo kugira ngo kibe cyagufasha gukemura ibyo. If you want to work on your spoken English, niba ushaka kuzamura icyongereza cyawe cyo kuvuga, this is a dialogue book. Iki ni igitabo kirimo ibiganiro by'icyongereza ndetse bisobanuye mu Kinyarwanda, ndetse harimo na irregular verbs, harimo phrasal verbs. This is a book
that you need if your purpose is only speaking, niba kumva icyongereza ubasha ko wacyumva ariko kuvuga wajya kuvuga interuro ugiye gukoresha kumva ntabwo ziri kuza neza, ufashe igitabo ukagisoma rimwe inshuro ebyiri ukabirangiza ukakinyuramo ukakirangiza ukongera ukagisubiramo, icyo gihe you can speak English with this book. Ni ugufata igitabo ukagisoma, warangiza kugisoma ukihatira no kumva icyongereza cyane, ibyo bikoze you are good to go. Biba birangiye icyongereza watangira kukivuga ndetse nta kibazo. And finally, this is a book, kana gatabo gatoya gahuriza hamwe ibikomoka muri bya bitabo byose nagiye nkwereka, akaba kanagura make ibihumbi 18. Rero nako ugakeneye we can help you to get it, kuko hari abagenda batubwira yuko bakeneye ibitabo by'amafaranga makeya. We prepared this book for you. So if you need either one of our books, waduvugisha kuri 082931112 cyangwa se 082803427. Okay, ari umwana w'umuhungu tumwita godson. Uwabyaye muri batisimu iyo ari umupapa tumwita godfather. Godfather. Iyo uwabyaye muri batisimu ari umumama tumwita godmother. Godmother. Cyangwa se ari igitsina gore tumwita godmother. Umwuzukuru mu cyongereza tumwita grandchild. Grandchild. Uwo ni umwuzukuru. Iyo ari benshi tubita grandchildren. Grandchildren. Noneho sogokuru tumwita grandfather. Sogokuru. Grandfather. Nyogokuru tukamwita grandmother. Grandmother. Ariko grandfather twanamwita grandpa cyangwa se granddaddy cyangwa grandpa, na grandmother twanamwita grandma cyangwa se granny. Grandma cyangwa granny. Good, nizere ko uri kugenda wunguka amagambo y'icyongereza. Sogokuruza tumwita great grandfather. Great grandfather. Noneho nyogokuruza tukamwita great grandmother. Great grandmother. Iyo ufite nk'umuntu muhuriye ku mubyeyi umwe akaba ari umuhungu, uwo tumwita half brother. Half brother. Iyo ari umukobwa tumwita half sister. Half sister. Iyo ushatse umugabo uri umukobwa, uwo ushatse uwo mugabo wawe tumwita husband. Husband ni umugabo wa husband. Iyo ari umugore ni wife. Wife ni umugore wa wife. Noneho niba ushatse umukobwa, mama w'uwo mukobwa, mama w'umuntu washatse, fata urugero uri umusore ukaba ushatse umukobwa, mama w'uwo mukobwa umwita mother in law. Mother in law bivuga nyokobukwe. Mother in law. Noneho sobukwe we tumwita father in law. Sobukwe, father in law. Next, uwo dukurikijeho of course mama wawe tumwita mother cyangwa se mami. Uwo ni mama wawe, mother cyangwa mami. Papa wawe ni father cyangwa se daddy. Father cyangwa daddy. Ukurikiyeho ni nephew. Nephew ni umuhungu w'uwo muvukana.
dufate urugero umuntu muvukana, iyo abyaye umwana w'umuhungu uwo aba ari nephew. Okay? Uwo muvukana iyo abyaye umwana w'umuhungu aba ari nephew. Iyo abyaye umwana w'umukobwa wowe aba ari niece. Okay? Abo muvukana bose muvukana ubundi tubita siblings nabo muvukana. No, iyo ushatse uwo washatse tumwita spouse, yaba ari umugabo yaba ari umugore tumwita spouse. Iyo rero mushakanye mukagira amahirwe mukibaruka abana babiri tubita twin. So wanyu tumwita uncle, nyoko wanyu tukamwita auntie. Auntie ni nyoko wanyu. Noneho iyo dufite umwana umwe, umwana w'ikinege tumwita only child ni umwana w'ikinege. Abantu bakuru rero tukaba tubita grown ups cyangwa se adults. Niba turi nko muri famiye abantu bakuru tubita adults cyangwa grown up. Ntekereza yuko twadusohokeye hano wize amagambo menshi ahagije yo muri famiye. Nagushishikariza gukora subscribe mu gihe waba ukeneye kubona andi masomo agufasha kongera ubumenyi bwawe bw'icyongereza, cyangwa se niba uzi umuntu ukeneye kwiga icyongereza ukamusangiza iyi somo. Thank you so much for today. See you next time.